ubwo mwagiye mugenda mureba urabona ukuntu tumye udukomo twanjye tw'agaciro tubwa mu ivumbi. Mbabarire mabuja, sinabishakaga niba utaganakerewe mu kazi. Akazi gusa wowe ukora iki nuko wambaye? Asye ujye mugenda mureba ubu uzi ko ari wowe wenyine ugenda mu muhanda wenyine. Mabuja nukuri mbabarire pe, sinabishakaga nukuri. Nukuri mbabarire. Mabuja ongirira imbabazi pe. Mabuja Murinzi ni umusore uba mu buzima bubi cyane ku buryo umubwiye ibyo kugira umukobwa bakundana yakumva umututse. Gusa mu by'ukuri inkuru y'urukundo yose igira itangiriro. Yego noneho kuri kugenda n'amaguru habaye iki? Muri se waramukiye usiko mama na papa bazi ko uryamye? Yashaka tese byiborere. Naramukiye ku isoko yo gushaka impano naza musaza wanjye none nanabuze moto. None se gate ugiye? Kandi koko we kwa kare n'isabukuru ya mugabo. None se ko mbona warakaye impano wayibuze? Oyasha muye n'umuhungu pe. Sugura ndeba iki? Abona ukuntu uri kundeba. Keza ntumbwire ngo nyuma nanyu mukunze umuhungu. Zinteye neza rero. Imvira kandi none se kuba nkubwiye ko nahuye n'umuhungu bivuze ko namukunze. None se iyo ndoro kitagusanzweho ukuntu uri kumuvuga usa nk'umwibuka wagira ngo sha nabirenze yanandakaje. Ikindi kandi anasa nabi bisa nkaho ari uwo mu bakene kandi urabizi ko papa atabikunda. Nkunze umuhungu wo mu batindi nge nzabana n'umwana wa minisitiri we. Nari nkatangaye wakunze. Tugende rero nyiherekeze njye guhaha dore umunsi njye wibuhaye tantine mu mirimo myinshi. Aho tugende muherekeze nta kundi.
ntibishoboka, mwese niko muri kubyumva. Nibyo, nta babyeyi baba bifuza ko umukobwa wabo yakundana cyangwa akabana n'umusore utifite, udafite amafaranga. Kandi n'ubundi by'aka kanya nta kiri hagati ya Keza na Murinzi, ariko we never know. Iko Karumeri? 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 Karame nabitabye papa gate. Meze neza sha? Yego meze neza mubyeyi, kandi kuba meze neza ni mwebwe mbikesha. Oya nta mpamvu yo kunshimira. Ujye urashimira Imana niyo byose. Ahubwo se ibirashye ko hari ahantu nshaka kujya. Harabura gato pe, harabura gato. Mayiro, ndacyasoma cya gitabo na n'ubu. Ndacyasoma sheri. ariko se sheri, ko mba mbona witaye kuri Karumeri cyane, ntibizatuma wibagirwa umwana wacu Gatesi? Mba mbona witaye kuri Karumeri cyane. Ese ubundi uheruka guhamagara mushiki wawe ngo umubaze amakuru ya Gatesi wacu? Keza, umeze neza? Keza? Keza? Karame gate. Ese muko, ko mbona intekerezo zawe zagiye kujya. Nyamaza ubanza hari ikintu uri kumisha. Tugende dore nasoje. Ahubwo gate, kambanze njye kugura amayinite ya Airtel yararuguru kwa Nshimiye. Uzamuka musange handi kubiraha cyangwa nsange yamaze kubigura.
nizere ko waguze ibiraha. Maze iminsi bikumbuye rwose kuko papa amaze iminsi atajya mu kazi. Simbona uko mbirya. umura nabiguze ahubwo turi burye kave. Ahubwo weke nizere ko wanguriye ka gakomo k'amabara. Ko nabonye umuntu wambaye agakomo kameze nka Sha byihorere. Uzi ko nari nakaguze none nkaba nagataye. Gusa humura nzakugurira kandi. Keza we turapfuye none. kubuza kujya hanze. akazu nk'aka kanjye nubwo ari gatoya. ibyo nsaba icyo ushaka cyose. nyine mugabo nyine twaciye kwa hanje nyine. Keza kandi sigaye mbona warahindutse. Yumfashe gutya bintera isoni.